Ndagusuje cyane ndakwifuriza gukomeza kumererwa neza nkwifuriza gukomeza kugira umwaka mushya muhire umwaka w'amata n'ubuki hanyuma nkubwinguhe ikaze muri video y'aka kanya. Uyu munsi tukaba tugiye kugaruka ku kwizihiza iminsi mikuru. Kwizihiza iminsi mikuru ni ibintu bikorwamo ibintu byinshi bitandukanye, habamo gusura abantu, habamo gusohoka, habamo kurya, habamo kunywa, ariko noneho ku bantu bakundana ntabwo dushobora kwibagirwa yuko habamo n'igikorwa cyo gukora imibonano mpuzabitsina, ndetse kuri bamwe ugasanga n'ubwa mbere bagiye kwikora. Kuva bakundana, kuva bamenyana, ntabwo barayikora na rimwe, ariko noneho byagera muri iki gihe cy'iminsi mikuru ugasanga bibaye nk'igihe umuntu abona uko abisaba. Umuntu akabona uko abisaba kubera yuko ahita atangira kuvuga ngo nukwizihiza iminsi mikuru nk'impano y'umunsi mukuru unyemerera tukabikora, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ni ibihe rero biba bigoye cyane. Noneho ko abantu bari mu minsi mikuru mwishimye ukareba ukavuga uti noneho ndabihera hehe muhakanira. Wari waramuhakaniye igihe kinini, ariko byagera muri iki gihe ukavuga utahari cyaba ari igihe cyo kumwereka ko mukunda cyane, mureka tukabikora nk'uko arimo kubinsaba kugira ngo iminsi mikuru ntayimurisha nabi. Hari igihe muba ari ubwa mbere muhuye, mukibonana mutari muziranye kubera ko muhuriye muri pati runaka, hanyuma mugasanga icyo gikorwa kigomba kuzamo, cyangwa se umwe muri mwe akumva yuko icyo gikorwa kigomba kuzamo, cyane cyane umusore. Hari igihe muba mumaze igihe gito cyane mumenyanye, ukavuga uti igihe tumaze tumenyanye kiracyari gitoya cyane. Nk'umukobwa, akenshi abakobwa nibo bumva yuko imibonano izazitinzeho gato y'abantu bamaze kumenyerana cyangwa se bamaze no kurushinga, ukumva igihe cyawe ntikiragera, ariko wa musore agatangira kugusaba ibijyanye no gukora imibonano. Nkavuga rero nti nagusaba ko mukora imibonano nko kwizihiza umunsi mukuru, nka gift, nka kado, uzabigenza gute? Ese waba ukwiriye gukora iki? Waba ukwiriye kubigenza gute? Nicyo waba ukwiriye gutekerezaho? Ese ugomba kubyemera? Ese ugomba kubihakana? Ese bigenda gute? Ibi ngibi rero iyo bibayeho akenshi dayirema cyangwa se ibibazo byinshi biza mu mutwe ku mukobwa usabwe gukora imibonano mpuzabitsina muri iki gihe cy'iminsi mikuru n'umuhungu, nuko ahita yibaza ati nshobora kuba ngewe numva ntiteguye, ariko nintamwemerera arabitekerezaho iki? Nintamwemerera ararakara, arababara, ntabwo twongera kuganira neza, kandi turi mu gihe cy'iminsi mikuru, turi mu gihe cyo kurangiza umwaka no gutangira undi neza. Ugasanga nanone utangiye kwibaza ngo nintamwemerera arabivamo. Wari wamukunze, wumvaga wamwishimiye cyane, wumvaga wagize amahirwe wabonye urukundo, ugatangira kwibaza ese nabivamo. Ukumva nanone gutangira umwaka ubabaye kubera break up cyangwa se kuva mu rukundo, nabyo ni ikindi. Ukaba ushobora guhumiriza, ukaba wavuga uti reka mfe kuba namwemerera. Hanyuma nanone ushobora kuvuga uti none se nimwangira arajya kureba undi. Abahungu baba baziranye n'abakobwa benshi batandukanye, ngiye bashobora kumwangira agahita ajya kureba undi, kandi wenda uwundi akaba ariwe bazakomezanya, cyangwa se wenda ugahita wumva ko nyine arabagiye no kuguca inyuma. Ibyo ngibyo byose rero ni ibintu bishobora kugusunikira kuvuga ngo reka mfe kubyemera. Ariko rero icyo ngomba kukwibutsa ni kimwe muri ibyo ngibyo mvuze, bibazo bihita biza by'ingenzi, kuvuga ngo ndaba mubabaje, arababara cyane, ese nahita bivamo agahita ava mu rukundo, ese nahita ajya kureba undi, ese urumva byose uri muribaza ku cyo umuhungu ari bukore, ariko ukanibaza ku kuntu ari bwiyumve, ariko ukibagirwa kwibaza ngo wowe uri bwiyumve gute. Ibyiyumvo byawe wowe kuri kubyibagirwa, kutari kwibuka ko usanzwe uri kwiyumva ko igihe kitaragera. Uri kumva igihe kitaragera, uri kumva utari ready, ariko utangiye kwibaza ukundi ari bwiyumve. Niyo mpamvu rero ugomba kubanza wowe ukamenya icyo ushaka. Burya mu rukundo ni ikintu cy'ingenzi cyane ko buri gihe wowe ugomba kumenya icyo ushaka. Iyo uzi icyo ushaka nibwo umenya n'uburyo ibintu byitwaramo, kandi nanone iyo uzi icyo ushaka nibwo umenya uburyo urukundo rukubyarira ibintu byiza kuri wowe, ntirukubera agahinda, ntirukubera amarira. Niyo mpamvu rero muri iki gihe cyo gusoza umwaka rwose buriya nabwo abantu bashobora gutandukana, abantu bashobora gushwana, umuntu ushobora kumwima kado ashaka kumuha, cyane cyane ko ubundi gift ntabwo umuntu ari uyisaba, ahubwo umuntu ushaka kuyitanga niwe utekereza akavuga ati nguhaye gift. Rimwe na rimwe akaba yakubaza ati nguhe iyihe, ariko ntabwo wamubwira ngo mpa gift. Icyo gihe biba bitangiye kuba ibintu bitandukanye. Ni byiza rero kumenya ibyawe, kandi ni byiza cyane ko wibuka umutekano wawe, ni byiza cyane ko wibuka ibigufitiye akamaro, ni byiza cyane ko wibuka ibintu
bitagusiga mu marira cyangwa se bidatuma utangira kuririra mu myotsi mu gihe wari urimo kuvuga ngo ntabwo ushaka kundi muntu atangira umwaka ababaye, ugasanga ahubwo nawe ugiye kuwutangira ubabaye wasamye inda utateganyije, noneho wamara no gusama inda utateganyije cyangwa se warwaye indwara runaka zandurira mu mibonano uri kujya kwivuza ugira gute yanda wasamye, ugasanga noneho na wa muntu wayiguteye ari kukubwira ati sinjye uzi gutera inda njyenyine, ugasanga ibibazo bikubanye igihumbi, cyangwa se yanabyemera ariko ugasanga kujya kubwira iwanyu yuko wasamye inda, uburyo uri bubyitwaremo, niba wigaga cyangwa se niba wakoraga akazi, ibyo ngibyo byose bigahita biba ibibazo nk'igihumbi mu kanya nk'akisegonda kandi utari wabitekerejeho. Ugomba rero wowe kwitekerezaho ku giti cyawe kurusha guhita utekereza undi muntu, kandi ukibuka ko igihe umuntu umuhakaniye ukanga kumuha iyi gift yo mu minsi mikuru, ya gift yo kuba mwavuga ngo mukorane imibonano mpuzabitsina, bishobora kuzakuviramo ibyishimo by'igihe kirekire, nubwo bwose iminsi mikuru wowe ushobora kuyirangiza ubabaye kubera ko yahise kuko abivamo. Burya yabivuyemo ntabwo aba ari uwawe, yabivuyemo ntabwo ari uwawe. Ikindi kandi aho kugira ngo ubundi abivemo gutyo gusa muba mukwiriye kubitekerezaho mukabiganira, mukamenya icyo gukora nyine mugafata icyemezo, ariko icyemezo niba ari ukutabikora nyine ukamenya ngo ni ukutabikora, n'ingaruka ukazirengera, kuko ndemeza ntashidikanya ko ingaruka ziva mu kwemeza kudakora imibonano nizo nkeya kurusha ingaruka zishobora kuva mu kwemera kuyikora utabishaka, mu kwemera kuyikora utabiteganyije, mu kwemera kuyikora wumva utari ready, mu kwemera kuyikora utikingiye, utafite ikintu wateganyije kugira ngo uze kwirinda ibyo bibazo byose bishobora kubikomokaho. Ni ibyo rero nakubwira, nibyo nashakaga kukwibutsa ko muri iyi minsi mikuru rwose ibingibi byo biba biharawe cyane. Umuntu muraza gusohokana kubwira ati ndakujyana ku Kibuye, ndakujyana i Rubavu, ndakujyana hehe ku mazi, ndakujyana usange mugiye kurara muri hoteli, nimumara kujya kurara muri hoteli akubwira ati nyine dufata icyumba kimwe, kandi wowe wagiye utekereza yuko muzafata bibiri, kuzafata icyawe nawe agafata icye, ugasanga mufashe kimwe, kandi kimwe hari n'uwo mugifata akubwira ati humura biragera mu gitondo nta kintu na kimwe ngo ukozeho. Ibintu byo kwibeshya cyane, abantu byabaho bakabishobora ni bake cyane, ntabwo mvuze ko nta n'umwe wabishobora, harimo babishobora ariko ni bake cyane. Ubwo rero ibyo ngibyo mugomba kubyitondera kugira ngo iminsi mikuru tuyizihize, ariko tuyirangize dufite n'ubuzima bwiza, tumeze neza, dukomeza kugira amagara mazima. Burya umukunzi iyo utamubonye cyangwa se budaciyemo byanze bikunze uzabona undi rwose humura, biba ari igihe gusa kiba kibura, ubundi ibintu bikajya mu buryo. Ndagushimira cyane cyane wowe wakanze subscribe, ndagushimira cyane cyane byimazeyo wowe ugiye kwikanda nonaha utuganisha kurangiza umwaka. Iyi channel ifite abasubscribers 80,000, ni ikintu gikomeye cyane. Ndagushimira cyane cyane wowe ukanda like, ndagushimira cyane wowe sharinga video za hano n'abandi. Imana iguhe umugisha, ukomeze kugira umwaka mushya muhire kandi uzakubera uw'amata n'ubuki.